Yobu yaravuze ngo nasezeranye n'amaso yanje kutazifusa umukobwa mugore ndayabwira ngo wa maso uzureba Kristo uhanga Imana amaso niko guhazwa kwawe n'iyo niko gushirira ari kwawe naho nureba namwe muri mukono ukuntu wambara ako muri mukwambara nabye kuva mbaye ngo tumenyere nyina abantu bamaze kutumenyereza ibitangaza byarabaye bibiliya izamivuga ngo umugore agomba kwambara imyambaro ikwiriye ariko ubu nuko tumenyereza ibintu byose twaramenyera abapasteri mukuja kuvuga ndakoze amagati pere amaze babyina ese muzamubwira gute agakurura akaerasti bikanga hari ubushize wacu wabyinye twese tukaza tuburiyo tureba timukanure naravuze ngo ni umujyi arabyina tumwandikira tu message yo ntiwongere wadukwajije ese ukuwo ni umukristo uzi impamvu abantu bazanye isi mu nzu y'Imana bananirwa kunyugwa Kristo aza kugera mu gahindura ibintu byose ukamenya ngo ico nambaye gishobora gukwaza Kristo aba mu myambaro yacu ariko wasiwe winjiye mu itorero abagore bari mu kwamaje akavuga ngo shere ngo akunda mini mwabasheri uko muza mushaka ngo abagore bantu bambara rusa ubimenya ibyo usima fisama aradashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire ufite imbaraga mana wuzuye ubutware n'ubushobozi toma talibar de la forma handa la cosca so de bomena ti manda shika adong reform a brete farita ni oas shuka ando beni prui sika so de mon imbaraga zimana zigaragara ubwiza bw'imana bugaragara ubutware bwawe ma ubushobozi bwawe bw'ijambo ryawe ma turaguhamagaye muri uyu mwanya kugira ngo uvugire mu kanwa kacu uvugire mu kanwa k'umuvuga butuma natwe tugiye kumva twumva ijambo ryawe twumva amagambo yawe twumva ihumure ryawe duhindurwa n'ijambo ryawe duhindurwa n'imirimo yawe wanditse muri iki gitabo cyawe kugira ngo abera nibabisoma ribashe kubahindura ribashe kubarema ribashe kubacura ribashe kubatunganya amen reka twese dukomere imana amashyi imana ihabwe icyubahiro ko tubonye umugoroba mwiza wo kugira ngo twishimire imana kwishimira imana nizo mbaraga z'abera Haleluya. Ndatuha turashimikaze mwaduhaye. Murabona ko tubakunda. Hari abantu benshi basubiye kubera ibihe turimo bari kubanyandikira nkabwa ntakundi nyine mwihangane ariko twavuze ngo turaza. Turaza muri Karuvaro uyu mugoroba kuko muradukunda mu zukuri muramudutaramira muradusura buriya ni byiza kwereka abandi bantu ko mubazirikana. Kandi rega tuzaja mu ijuru. Ijuru ryabera ni urukundo. Nta ukomeye, nta woroheje, nta mugari, nta munini. Turi mu nzira z'igisiyoni. Byakabaye byiza ko uyu munsi kuwa gatatu tuzaza tuza tugatarama. Kuwa gatanu mu kazi wacu, ahandi bafite akabiri tukajayo, ahandi bafite akane tukajayo. Kuko mu isi si iwacu. Turi abashyitsi. Dukundane rero. Mwene data aragiye kubikoraho cyane gukunda. Twebwe tuvuye mu kwezi ko kwiga gukundana urukundo kundo rwa kivandimwe rwa Kristo Yesu kandi hari icyo Imana yakosa urukundo rwarabaye mu itorero ruragaragara namwe mwabibonye umushumburi kumwe n'abakristo bangana kuriya ni urukundo gusa Imana ibahe umugisha babashe kuza nabyishimiye cyane kuko hari abantu benshi bari babuze uko binjira ariko ndashima Imana ko duteranye nishimiye mushumba tuzatubonana gato ariko turabakunda kubwo ibyo Imana yabashizemo sinzi ukuntu utaririmbye kandi dukunda kuririmba cyane ariko buriya wenda uraza kudusezera turirimbire gato tutahana iyo mpamba nziza nishime mwene data waganiriye ijambo ry'Imana mbere
yavuze urukundo rwa Yonatani na Dawidi barakundanye niwe muntu wa mbere uzi kuja kubwira umwanzi wa Soni nkaho yari umwanzi wa se ukamucira amasiri y'ukuntu usari gutekereza dukeneye abantu muri iki gihe baducira amasiri n'ikintu giteye ubwoba haraho yamubwiraga ngo nzaza ngenda numve ko agifite haraho yamamutukira kuri nyina aravuga ati papa yararakaye yararakaye kabisa ntameze neza Imana ishimwe kwabera bakundana kugeza igihe ubwira umukiranutswa mbwa ngo hunga udapfa uku n'ubu kubera urukundo nibyo tugiye gufuga hunga udapfa Imana ishimwe kubwamene data ese ni ninde nyira pasika kabisa gifaru cha Yesu Imana ishimwe kubziri kumukoresha ibi ni byiza iyo tubona abera b'Imana bagenda batera imbere noneho nje ndi mu mwuka wo kuvuga ngo abantu twese duhaguruke tuvuge igihe twigije ijambo ry'Imana nakagombye kwicara kuko nzi ko muri bare y'abana bose twazanye harimo abavuga butumwa bateye ubwoba ndi mu kwifuza ngo iki gihe cy'umuntu afite ku mutima kirekure kuko ntago tukira abana twarakuse ntago tukira abo kuramizwa amata buri muntu wese afite icyo yovuga kuri Yesu buri muntu wese afite icyo yobwira bataramenya Kristo bukamubwira Yesu impinduka zikaba tucceceke rero ntumuceceke umuvuge mu muhanda umuvuge mu miharuro umuvuge mu mabise umuvuge kugira ngo ubwami bw'Imana muri uwo Imana wake ntabwo ari abantu runaka babitoranijwe nico gituma nzabagira abagabo nyabagabo muzampamya uhereye yude umuntu wese wakiremwe kawera ahamye Kristo Imana duteze izo mbaraga zo guhamya kuko niba abantu bafata umwanya wo guhamya ibindi no kuvuga ibindi bikomeye bikarushaho kwamamara abana b'Imana iki ni igihe cyo kugira ngo urekure uvuge Kristo kugira ngo ubwami bw'Imana bukomeze bugire abasaruzi benshi giye kuganira ijambo ry'Imana buri muntu wese azagira icyo Imana yamushize ku mutima jewe Yesu yanshizemo Yesu ndi mukumva no vuga Yesu ngahera mu gitondo bukira kuko ni wowe kuvugwa agezwemo muri nje agezwemo Yohana ibice bitandatu ku murongo wa 35 tuze kwihuta kugira ngo tuze gukoresha umwanya neza Yohana 6 kuri 35 tugiye kuganira amagambo avuga ngo iyo turiye Yesu tukamuhaga neza hahita hagaragara impinduka Yesu arababwira ati ninge mutsima w'ubugingo uzaho ndi ntabwo azasonza na hato nunyizera ntabwo azagira inyota na hato ariko nababwiye yuko mwambonye nyamara ntimwizera uwo data yampaye wese aho ndi azaho ndi kandi uzaho ndi sinzamwirukana na hato kuko ntavanywe mu ijuru no gukora ibyo nishakiye ahubwo nazanye gukora ibyo uwantumye ashaka kandi ibyo uwantumye ashaka ni ibi nukugira ngo mubo yampaye byose ntagira na kimwe nzimiza ahubwo nzakizure ku munsi w'imperuka amen hari indirimbo bari mukuririmba bari imbyo kavuga ngo wakiri iyo mpano ngo nange nzamuzura iyo ndirimbo ndiho ku munsi w'imperuka nange nzamuzura usomyira ijambo muri Yohana guhera ku bice 4 Yesu yahuye na wa musamariya kazi ngo agiye kuvoma ngo ageze aho ngaho Yesu ngo amusaba amazi umusamariya kazi ngo yaramusubije aramubwira ngo ese usabye amazi gute kandi muzi yuko abayuda mutunena ni gute usabye amazi Yesu ngo aramusubiza ku murongo wa 14 ku 10 aravuga ngo Yesu aramusubiza ati iyaba wari uzi impano y'Imana ukamenya n'ugusabye amazi wariwe ubu muhaye kuri ayo mazi nawe akaguha andi mazi y'ubugingo atazatuma wongera kugira inyota ukundi umusamariya ntiyashobora kubyumva iwa kumva arashaka kumukiza umuruho wo kuja kuvoma Yesu nawe akumva umusamariya ntari gushaka ntari kumenya amazi ashaka kumubwira kugeza igihe yamubwiye Yesu bakora ikiganiro kinini akomeza kumbwira ngo ntacu ufite wavomesha kuko sinaguha kukivomesho cyane Yesu agakomeza agatekereza mu mutima akavuga ngo mana iyaba uyu musamariya kazi yaramenye umusabye amazi iyaba yarampishuri wakamenya ico ndi kumusaba nanjye najyaga kumuhica akeneye mu buzima bw'iteka
jambo ry'Imana rigeze aho ngaho Yesu amukorera akantu Yesu buriya ni Yesu aramubwira ngo noneho genda uzanira umugabo wawe kuko yaratarumva ico Yesu ari kuvuga aramubwira ngo genda uzanira umugabo wawe wa mugore aba umuntu mwiza aravuga ngo nta mugabo ngira Yesu aramubwira ngo uvugishije ukuri habe nuwo wari ufite uyu munsi si uwawe nabari abatanu sabawe ngo wa mugore ayavuga ngo ndahumiwe uyu ninde umenye gahunda y'abagabo nari mfite amaso y'Imana azareba haleluya amaso y'Imana azareba herutse kugira ikintu ciyerekwa iri tara nkuko muri kubona ryaka umuntu afata ukuboko kwanjye gushiraho gutya arambwira ngo nkuko izi ntoki zawe udashobora kuzishyira kuri iri tara ngo rizime ngo ni ku bugingo bwageze mu muco butaza bupfa gupfa wa mudamu ngo arirukaje kubabwira aravuga ati muze murebe umuntu umbwiye ibyanje byose murebe ko ari we Kristo murebe ko ari we Mesiya muze mu murebe kuko yambwiye ibyanje byose yanti buri ifishe yose buri ifishe ifishe icimaze niyo kwemeza abatazi Kristo nicimaze niyo kwemeza abantu batazi Kristo ubwira umuntu ngo warayikoze ibi nibi nibi ahita byumva nico ifishe buri imaze nico ubuhanuza kenshi bumaze nukugira ngo bwemeze abantu bemere ku Imana ibaho babyemere kuko abantu benshi ntibarabyemera abantu benshi ntibarahumuka ariko ico Yesu azakora aza kubwira kijya nabandi bantu batazi aha rero twasomye havuze ngo undi yeho wese nije mutsima wamanutse uva mu ijuru undi yeho wese tazongera gusonza nunyizera wese tazongera kugira inyota natekereje iri jambo mu magambo akomeye natekereje mu buzima busanzwe abantu bazashaka ngo bakoreshe ingero zumvikana iyo ugiye kuja mu kirori njewe nza nkunda kubipima iyo ugiye kuja mu kirori runaka ukava mu rugo wariye ukava mu rugo wanywe bihagishe baza bagucisha amafiriti imbere ukaza wumva ni nka ukaza wumva nta ni bisanzwe bafundura fanta ukumva ni bisanzwe batambukana ibindi binywaje ukumva ni bisanzwe batambutsaga tukumva ni bisanzwe kubera iki urahaza ariko noneho nja mu buku udahaza bazaguca uko bwase kuri abanciyeho gute kuri anti baba babona komeze kuri anti baba babona uko bimeze kuri byagenze gute niko bimeze n'umuntu utarariye Kristo ngo amufate ikije cyose arafata afata kije cyose arashukura none ni Yesu maza wenyine nari ndi sina nemera kuko ubimunezero bibonekera muri we akatambutse kose umuntu azashukura agakenera ngo afateho agakenera ngo afateho Yesu arabihanangiriza arababwira ngo nije mutsima wamanutse uva mu ijuru undi yeho wese ntazashokora uzi ikibazo itorero rifite ntiryariye Yesu ntibanyweye amazi amara inyota nico kibazo dufite imyaka icumi irashize uzushukura uri mu nzu y'Imana uri muri fraude kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatatu mfite agahinda muri iyi minsi kenda kwica umutima wanje umuntu akamara imyaka icumi aza afata igaburo aza asambana guhera ku wa mbere kugeza ku cumweru agafata igaburo agasirimba akavuga zaruga agakora amafishi ariko ubuzima bwe buhora bujabura buhora bushukura ariko worya Yesu ukamutamira neza ntiwozongera kugira inyota y'ikindi kintu icyo ari cyo cyose abantu bihutiye ibitangaza abantu bihutira ibitari ngombwa bibiri zivuga ngo mbere na mbere muwaze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose
n'inyongera abantu baza badakurikiye gufata umutsima utera imbaraga abantu baza batakeneye kunywa amazi amara inyota baza gutotora inyongera niyo mpamvu itorero kugeza n'uyu munsi habonetsemo ibintu bikomeye umuntu akibaza ngo ese uyu ni umukristo uyu ni umupagani uyu ni umupasiteri uyu ni umunyamasengesho uyu ni umuvugabutumwa uzi ikintu cyabuze bagiye gusoroma ibitari ngombwa birengagiza ikintu cy'uko Yesu yavuze ngo uza kurije ntazongera kugira inzara ntazongera kugira inzara ntazongera gushukura ushaka neza yuko abana bawe bagira discipline muri gahunda y'ibirori uzukura abana iwawe wabahagije nta mwana uza wifuza muzareba ibirori by'abakire mu mbabare mvuga kakana kubera ko nta kintu baba bakeneye bifuje niyo mpamvu uzujya ukabona size inyama zitanu ku isahani arunze ama servi akayashira hejuru y'inyama nta kindi nuko yahaze ibyo nabyo biri bivuga mu guhaga nabi ko n'uguhaga nabi ariko ako ni akamenyetso kagaragaza umuntu wese wahaze nta yindi nyongera bakeneye ubuzima buba bwuzuye iyo wahaze kristo kristo kamuhaga nta yindi nyongera natekereje abantu bahaze kristo babasha gufata kristo nk'umutima nk'umutsima w'ubugingo natekereje paulo ijambo ry'imana rize tubwira paulo ngo yageze arenganya itorero ry'imana niko kazi ke yageze arenganya itorero ry'imana kandi ngo akabarimbura mbese kwari ukwica kandi ikindi paulo ngo yari azi gukurikiza imihango yose nicyo cyanteye ubwoba iki kintu mucumve cyane yari azi gukurikirana imihango yose y'idini rya kiyuda yari abizi yari azi ngo baza batangira gusenga iyo binjiye mu materaniro bagatanga bagasaba imbabazi bagatanga ibiki n'ibiki bakaririmba byose imigenzo ya kiyuda yose yari ayizi ariko yari atarahaga ngo bukeje agiye i Damasiko agiye gutoteza itorero ry'Imana ngo umuco Kristo ni umuco Bibiliya zivuga muri Yohana ngo uwo muco aho wageze umwijima uzuhunga ntabwo Kristo yobana n'umwijima naje kukwihanisha umwaka urarangiye birahagije yatosha igihe kirahagije ibyo wakoze kirahagije mwihane ntabwo umuco n'umwijima biza bibana ntabwo biza byemerana aho Kristo ageze umwijima uzuhunga uzarebe nk'iyo uvuye mu cyondo nk'abantu buriya bavuye mu cyondo baje bafite icyondo nanje nagiye hanze ndakandagira urukweto rurandura ariko iyo ugeze hano hantu hatse amatara nibwo uzi umenya ko wanduye neza kubera ko usanze abantu bo mu muco nta cyondo bafite iyo umuntu yinjiye muri Kristo nibwo azamenya ko yanduye akamenya uko yikuraho umwanda utaragira muri Kristo ntiwabona ko wanduye ariko umuntu wese wageze mu muco azavuga ngo iyi bubu yagiye hagatashe we utaragira ku itara ntiwabona ko wanduye uriya ni umugisha umwe nubona kera watangiye kubona hari igihe iyo ugiye kugera mu gihe cy'ubuzuke iteka buri gihe ubona umwanda Imana ikakuzana wambaye ubusa ko avuga mana we none se kundi mu gusenga icyumweru kigashira kuki uzu nyereka nambaye ubusa mana we niki wakora iminsi itatu ikakwereka noneho wa urya imyanda mana we nta kindi cyabaye waje mu muco kirakwereka ibidashitse ikavuga ngo kuraho iki kuraho iki ariko umuntu utaragera mu muco ntazabona ko yanduye niyo mpamvu abantu bose kubera guta Kristo batakigira umuco nka Kristo bigize abiyemezi gusa ariyemera ruharagwa ntiyatabaza abandi ngo ababwire ngo naraguye kubera kwiyemera agakomeza agaragariza abantu ko ari umuco kuko na marayika ngo na satani azayihindura nka marayika w'umuco yarataye ubwiza bw'Imana Sawuli ngo yataye ubwiza bw'Imana imyaka 40 yarasiguruwe abantu bakabona ni Sawuli bakabona ni umwami ubwiza bw'Imana bwaramuvuyeho igihe kirahagije wataye umuco emerera umuco wongera uzi ukwereka ibitagenda Paulo ngo umuco umaze kumumurikira ngo aravuga ngo Sawuli Sawuli we ikintu cyantangaje ngo yamavuga ngo ni iki mwami wanje we ese yamenye gute ko ari umwana ako Kristo
numwami numwami yarapfuye mubazutse numwami indimi zose zigeza tura oye sa rumwami bibiri zivuga ngo yamaze iminsi itatu atarya atanywa atabona kubera uwo muco erega kristo yokugeraho ayo maso yawe ya kamere ya shitani yohuma iyo nzara ugira yise yoshira iyo nyota yoshira ugategereza icyo kristo agiye kukwasamura ngo agutamike kuko paulo umuhanuzi ngo imana yageze yavuga ngo yewe nani ihute hari umuntu urahanura runaka runaka n'umuntu nitoranirije ni igikoresha nakuruye kuko nani yari atinye aravuga ati njewe paulo paulo watumaze imana iramubwira ngo ntutinye namuzanye namwitoranirije araza aramusengera arabona niyo mpamvu paulo azavuga mu bafilipi gatatu kuri karindwi aravuga ngo nyamara ibyarindamu yanshi nabihinduye igihombo kubwo ubutunzi butagira akagero mana we idamu wahombye ni iyi ibyarindamu yaje nabihinduye nk'igihombo paulo w'umuyuda paulo w'umuki paulo w'umunyabwenge paulo ukomeye paulo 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 bogezaga abakobwa ati ongera utugirire neza uriya muntu mwici aravuga ngo ibyarindamu yaje nabihinduye igihombo kubwo ubutunzi butagira akagero ubonerwa mu kumenya kristo kristo n'ubutunzi we n'ubutunzi n'ubutunzi burenze n'ubutunzi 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 kristo ni kizimyamoto w'inyota zose zibaho mu isi kugeza igihe paulo yavuze aravuga ngo jewe wa wundi wakoraga bya bindi ndashima imana ko yambonye nkiri mu nda ya mama akampamagara akampamagara akangira umukozi wayo imana kirakureba uyu mwaka si icyo yakugeneye hari icyo yakugeneye reka ibyo reka gufatafata hari icyo imana yakuremeye natekereje indi nkuru ya zakayo zakayo reka nyisome kugira ngo mwumve ukuntu kristo akomeye murya kristo yeme umwaka ushire tumuriye kugira ngo ibindi byose bicike intege ruka cumi n'icyenda ruka ruka cumi n'icyenda ku murongo wa mbere undi muntu yesu yahagije azi n'uko ibintu byose ruka cumi n'icyenda ku murongo wa mbere havuga ngo ibyasakayo yesu ageze i yeriko arahanyura nuko hariho umuntu witwaga zakayo yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi ashaka kureba ngo yesu amenye uko asa ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi arirukanka ajya imbere yiyurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyura yesu ahagaze araramara amubwira ati zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe yururuka vuba amwakira anezerewe abantu bose babonye barabyivovotera bati dore agiye gucumbika ku munyabyaha maze zakayo arahaguruka abwira umwami yesu ati dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene kandi umuntu wese nambuye ndamuriha kane yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu kuko nawe wari umwana wa burahamu kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyarazimiye amen kurya yesu hari icyo aza kuzinukisha bibiliya yavuze ngo zakayo yari umukoresha w'ikoro kandi mukuru kandi w'umutunzi nzambwira abantu buriya bibiliya ntizibeshe bibiliya ivuze ikintu buriya niko kiba kimeze ngo yifuza kureba yesu uko asa ngo ariruka ngo yurire igiti ngo yesu araramye ngo aramubona urira igiti yewe rebesha amaso yawe ku musaraba reba kristo aho yabambwe urira ku musaraba niho kristo azaturebera
nta bindi byiringiro by'abamenye Imana ni ku musaraba Yesu yarapfuye arazuka ngo aramubwira ngo Zakayo we ururuka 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 kuko uyu munsi ndarari wawe nakubonye wankeneye Kristo azi umutima wakeneye Kristo nyine azawumenye Bibiliya izivuga ngo kugeza igihe bageze iwe barajana ngo abantu batangira kwivovota abafarisayo bari bazi nibo bantu ndankunda kuvuga mu kantu mwitororo indorerezi nizo zazimenye ibintu bitagenze indorerezi indorerezi zimenye umuntu wabyinye nabi bikagenda nabi indorerezi zimenye umuntu wagize gutari ku muntu wanezerewe hari igihe uzuvuga nk'udutukosa twabaye mu bantu je sintumenye uhavuga se mwatubonye ryari umuntu utazubyina cyangwa utazuhaguruka azama yicara gutya gusa agakontrola uriya mugore yari kwagira gute kuri uriya muhungu yari koyikora ibiki indorerezi zimenye utudefo twabaye abagonganya bakubitanya bababazanyije ni indorerezi zibimenye ariko umuntu wanezerewe ntaza bimenye abafarisayo ngo amatangira kuvuga ngo dore Yesu nawe ibyiwe kuri ntazi ko Zakayo ari umupagani ntazi ukuntu yatugiriye Yesu arabibona amenya ko babinguranye arabwira ngo ikintu cyanzanye naje gushaka icyazimye naje guhaza abantu nico cyanzanye hari ijambo ry'Imana rizavuga ngo yasize 99 ije gushaka imwe kandi ngo uyibonye impundu mu ijuru ziravuga ako kurumva ukuntu umuntu ari uw'agaciro yarirekuye itanga ubugingo bwawe kugira ngo ubuzima bwanjye uhinduke umuntu agira agaciro imbere y'Imana narahumiwe ariko Yesu ni mwiza abantu tuza tureba twebwe ubwinshi 99 ukabona niyihagije ariko Yesu azarara avuga indura akabwira Imana ngo mwihanganire turebe ko uyu mwaka hinduka mwihanganire turebe ko nawe bicamo erega Imana iba yaraje iza yicara ikabaza Yesu ati tubona ko byamunaniye waretse Yesu akavuga ati dore gazankovu dore wamwihanganiye muhe ka promosiyo wenda umwaka utaha na warange mwihangane Yesu tumukunde Yesu kuri ni ushoboye Imana Yesu ngo agera mwa Zakayo Zakayo atangira kuvugishwa aravuga ngo data buja we abo nambushye erega nta muntu wakuvugisha ibyo wakoze keretse Kristo yagutibutsemo kuri nta muntu wo kugenzura nta muntu womenye inzira zawe inzira z'umuntu utazi Imana ni inzira n'amayobera ariko umuco wa Kristo uzi ukugeramo gutya ngo ukimenye ukavuga ngo ndi umunyabyaha nta muntu wo kumenya ariko n'abantu bazavuga ngo bagiye kuguhanurira Kristo atarakwiyereka habe n'ubwo bokurundaho ubuhanuzi bakazakubwira ibyago n'amakuba ntiwohinduka hazahinduka gusa Kristo niwe ugira imbaraga gusa iyo muvuganye mukegerana niwe ugira imbaraga zo gucugusa gutyo ukavuga ukuri naho umuntu ntiyo bishobora abe nubwo mwohindura abavuga butumwa icumweru hakazahaza ijana hakazaza abaririmbyi bafite indi modeli Kristo atarasheganya gutyo ubugingo bwawe n'amazi ku rukoma azagera gutya mu mugabo umugabo akarira akabwira umugore ngo madam babarira kuri atwabanaga ndu umufroderi nzanwa atarakugeraho ariko umuntu azarahira ngo ndabarahiye ngo jewe azacije usukagira ngo akarahira kandi ukamubwira ngo ni ukuri ukamubwira ngo nyine ni ukuri ariko Kristo yakugeramo ukabwira ngo kuva ubu mana we ndi gito ndi umupagani ndi mubi uza wimenya kubera Kristo uko abakobwa bataye abana muri tuwarete nta muntu wobamenya ariko Kristo aza kugeramo ukavuza induru ukaza ushaka abo wihana kujya abantu baza bahisha akavuga ngo ndebe ngo umuntu wibanga ngo utazamenera ibanga Kristo aza kugeramo ukavuza induru ukavuga ngo ndi umunyabyaha Kristo we mbabarira nta muntu womenya ariya makwe nta muntu ariko Kristo akonda mukwaye Kristo ni wowe kwasa muri abantu Kristo ni wowe agera mu mutima ugatahuka ko wari umunyazi wamaze abantu
atari Kristo Zakayo ntiyabayeho imyaka n'imyaka ariko yapfuye kuganira gucya na Kristo wa muco ngo kubite yamavuga ngo abo nambuye ibyo mfite ndahera kubyanje Kristo naguhe guhomba ibyawe ibyanje ndama mbigabanya kabiri igice kimwe gifasha abakene abo nambuye muri Rwanda Revenue ndakubaka garuriya mitingo w'amazi tuyizise tuyizise ubu hari tekiniki ari raporo za tekiniki uko Kristo yarahumiwe hari raporo za tekiniki abantu bari mu gutekinika ariko amaso ya Kristo kamera zikubitamo gutya ukamuvuga ngo naribye we igiye kimwe yigeze kumurikira gucyurutara twara abana batoya bato cyane tuza twiba ibiceri bira by'ibiceri bya badge abantu bazi za badge muri 1994 umudamu akabika amafaranga mu gakeseke twarangiza tukaja gukuramo yaje kubara akabona byanze kugwira bakamambwira ngo uko ni wawe babyangije nyine ngo ntakundi wi control yo tumenya gute ninde womenye umubandu kuye Kristo badukoranya tukamaze tituzi naho kabako gakese kabaye ubweskoro ni bubi bayaho nize primaire ndakana ndakuze ndangije sixième primaire ndangije secondaire ndangije mzaye rimwe umwana wa mbere igitara kiraza kaza numva byabicere ngo nde nde yo icaha ntikiza kibora habe nubwo uzobyibuha ukazujya za karoto ukazujya mayonnaise ukazu wambara super icaha nica biragusaba kwihana habe nubwo uzobyara harukunda abantu bari mu kujijisha ngubwo ari umugabo ngo twasambanye ngo tutarabana ukajijisha ufite umuvumo uzihane ufite umuvumo kuko si umugabo yarataraba umugabo wawe uzihane warasambanye ndashima imana ko abantu bari kwiha imana aya magambo ntabwapfusa ngo avance uko metode uko isi yubakitse muri iyi minsi ngo nuko umukobwa agomba gushakana n'umuhungu ngo yatanze avance ariko bibiri zivuga ngo umunsi mwabanye ngo kizaba ikimenyetso cy'uko uhereye uyu munsi abaye umugabo wawe mwa devye isezerano uzaje kuba pasteri wihane ndabizi ko amagambo ntabakiyashaka ndayarunda ha kamera ziri kumva mana ishimwe ko yageze misi hose bandi bari mu gutwita ngo sheri ngo namaze gutwita ngo arambwira ngwinda nta kundi ngo tuyikuremo ngo nese ko umugabo yambwiye ngo nyikuremo ngo hari icaha utwo twana ko turarira Kristo aragutegereje habe nubwo mwobyumvikana na sheri mugasinya mukabyemeza icaha n'icaha uzihane warishe wararimbuye abana ko bararira habe nubwo uri umugabo ufite abakazana n'abakwe ico wakoze ugishaka umaze imyaka 12 kiranditse tico reka kugaragara kubera abakwe n'abuzukuru baba gusekera baba gutambagirira izi kubwira ngo ihane ihane abe nubwo uri imfura mu muryango bose baza uzuja kuvuga bagaceceka ntimubizi hari imfura zibaho bibiri ziva ngo imfura zahamagawe sinyishe uri imfura uza winjira gucya abantu bose bakamabwa ngo papa kanakarare ariko muri bwa bufura bwawe urabizi uzi mana we uzi imyicarire yanje ukamenya imivugire yanje ukamenya imihagurukire yanje ungose imbere n'inyuma agashishi munsi y'urutare uzukabona ukakabona nk'agashishi imana izibona ngo ndangize ndavuga nti icaha niga primaire kiragarutse tuma kuri wa mugore ndamubwira ngo uzaze kunsura uzaze nihane ndamubwira ngo wa munsi cyage wagaze ubura ibiceri twe twagaza tubitwara jyari arabiyoberwa ndamubwira nti jewega urumuri rwaramuritse ico nkundira imana izireba uburozi munsi ibitanga ikamenya ibipfunyika aho bire babihambye hejuru ikabibona ezi bibona gukikama ivuga ngo ayo kikigiye guhaguruka ngo kimara abantu mwitorera imana ikazati
izibibona uko twese ntawe wabona ketse wenda bafite amaso yo kubona ariko njewe ntaburozi mpambona pi ariko imana izigitungaho kamera kikamyasa nzanumva ngo abantu bagira impano yo gushamburira ngo yageze mu nzu irimo igiheko ngo kiza kimukubita itara Kristo akeneye yuko umurya Hallelujah. Numurya tuzongera kugira inzara ukundi Nuwizera Kristo mwumva akantu kaza kantangaza ngo kumwizera gusa ngo bizavye amabimara inyota inyota ariko abantu bafite inyota narahumiwe inyota abantu barasaze mureke mbabwire uko umuntu umubira ari igitangaza umubiri uzugura umwenda sibyo ukagura umwenda wagura umwenda amaguru akagusaba urukweto amaboko akamagusaba sakana ukabigura byarangiza ubu ngubu murabizi ko hari abantu nyine bazi umujyi umwenda ukamugusaba veri nuri busige ijanye n'imyenda ukabura bikose iminwa ikamikubwira ngo usige nk'uko imyenda isa ukabikora ukifuza Imyenda yaruhi ikuzura kandi igitangaza gihari tuzoyambariraga rimwe mu cumweru imyenda imwe yaruhi ikaziza n'uruhumbu imyenda imwe ikazigira uruhumbu abantu bakazayikura mu gikapu ya inuka erega ubuzima butarimo Kristo butahaze Kristo ntibwonyugwa habe nubwo habe nubwo ugira gute ntibwonyugwa Umuntu ari mukuzuza inzu ya mbere ngo abandi bateye imbere hari ukuntu muri mukubaka mwarabibonye umuntu akubaka inzu isanzwe kubera iterambere riri kwiruka abantu barasaza twubatse inzu yacu muri iyo karitsiye mbona ari twe dufite inzu nziza none ubu ngubu iri hasi none watambuka mu makaritsiye ukabona ukuntu nkavuga ntayiwe none se kwa twe dusigaye noneho uko ibi ni ibiki bwacu ugahindura ejo mundi hazaza noneho izindi zifite amababa nk'akanyamaso uhindure abantu baziruka baruhe bakujane rusororo utanezerewe no mu by'Imana yaguhaye ngo wenjoyinge n'abana ba murye munezegwe wiruke gusa wiruke umuntu ari mukugirira ari ry'abagore bari muri Kigali n'abakobwa muri mukubana ukuntu basa neza ba mama basa neza none bari mukwisiga ukavuga ngo kunda abakobwa basa neza ndabakunda pe hari gihuzure umukobwa ayisiga ukavuga ati uri mwiza pe umuntu akavuga ati nimbonana na kanaka ndanyugwa akongeraho wa kabiri bikanga akayongeraho wa gatatu karitsiye yose akayirangiza finale akagwara sida ariko Kristo natibuka muri wewe uzanyugwa haleluya Kristo natibuka muri wewe uzanyugwa Ninje mutsima wamanutse uva mu ijuru undi yeho wese ntazasonza haraho yababwiye aravuga ngo basogokuruza ba Mose babahaye mana murarya ariko ntibyababujije gupfa mwarapfuye ariko nje wandiye gusa akambye rega nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima nyuma y'ubu buzima tuzigira iwacu mu ijuru aho tutazongera kuba imana yacu we imana tuza marira ayo twarise haleluya tuzigira iwacu iwacu mu ijuru aho tutazongera kuba imana yacu Ayo twarise zetukiri Abera bariye bazaja mu ijuru Abatarahaze nti bazabona Imana Waburinde nushaka kugira amazina azamuka za kubita kuri kidiya ko nugaru kugere kuba kugere kure Umuntu uzobona Imana nuwari uwo mwana kuko ijambo ry'Imana zavuga ngo ufite uwo mwana wese afite ubugingo Hallelujah!
kumurongo wa mbere Yohana wa mbere uwizera wese yuko Kristo niwe wabyawe n'Imana kandi wa ukunda wese yabyawe akunda n'uwabyawe iki nico kitumenyesha ko dukunda tukunda abana b'Imana nuko dukunda Imana tugakurikiza amategeko yayo kuko gukunda Imana ruko ariko twitondera amategeko yayo kandi amategeko yayo ntarushe kandi kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi uko niko kunesha kwanesheshe iby'isi nuko nukwizera kwacu ninde unesha iby'isi keretse uwizera yuko Yesu ari umwana w'Imana niwe Yesu Kristo waje agaca mu mazi n'amaraso si mu mazi yonyine ahubwo ni mu mazi n'amaraso nayo kandi umwuka niwe ubihamya kuko umwuka ari ukuri amen umuntu uzanesha isi sufite amafaranga suzwi nuko mekubitirwa n'abantu amashi ngo kanzi gambwirize mu nkubitira amashi suwogezwa n'abantu umuntu uzanesha isi nuwizera ko Yesu ari Kristo umwana w'Imana niwe wenyine uzanesha isi umuntu uzanesha isi si umuntu ufite imyaka inararibonye mu bintu byinshi ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga umuntu uzanesha isi gusa iby'isi nuwizera ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana gusa nta buhanga nta kumenya guterana amateraniro menshi nta gusenga amasengesho y'iminsi myinshi umuntu gusa uzonesha isi nta muntu uzi gukora nta muntu uzi gukora fresheri nta umuntu uzonesha isi gusa nuwizera ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana wavuye mu ijuru akihindura nk'umuntu akambara kamera nk'umuntu akemera kuja mu nda y'umwana w'umuntu akemera kuvuka akaja mu kirara n'umuremyi w'isi yose ntiwahindutse muto uwiteka yagiririye rutare rura bakaza bamubwira ngo tu aka kana kakubaganye ntiyageza kubagana bakamwibeshaho yagira gucya ngo ni mwene Yosefu ni mwene nde ariko yari Imana yuzuye umuntu wese wamumenye yashize inyota umuntu wese wamwemeye inzara yarashize reka nkubwire ngo kurya uzureba nza ntangara nzambwira abagabo umuntu akagenda wenyine agafiance umuntu n'amaso ye akamwishimira wenyine akavaha bamwe azagenda ngo zagitarama babuze abageni hano Kigali akasimbuka nk'abakobwa 10 akaja Nyanza akareba akababura akaja gitarama bikanga wenda agatekira hura gashaka no hanze nibiki yamara kumushaka mu mezi 3 agatangira kuvuga ngo uyu mugabo ngo uyu mugore nti tujanye nzampumigwa biza bintangara nti mujanye wari impumyi wari uhumirije sakugendekeye gute ko ari wari washatse ngo yango ntabwo ajanye n'igihe ndimo ariko reka nkubwire ngo nta wundi muntu watuma ubona ko ibintu byose ari byiza n'amaso arimo Kristo Yobu yaravuze ngo nasezeranye n'amaso yanje kutazifusa umukobwa mugore ndayabwira ngo wa maso uzureba Kristo uhanga Imana amaso niko guhazwa kwawe niko gushirira ari kwawe naho nureba namwe muri mukobwa ukuntu bambara ako muri mukwambara nabi kuva mbaye ngo tumenyere nyina abantu bamaze kutumenyereza ibitangaza byarabaye bibiliya izamo ivuga ngo umugore agomba kwambara imyambaro ikwiriye ariko ubu nuko tumenyereza ibintu byose twaramenyera abapastori mu kuja kuvuga wavu ndakoza amagati pere amaze babyina ese muzamubwira gute agakurura akaelasti bikanga hari ubushize uwacu wabyinye twese tukaza tuburiyo tureba timukanure naravuzega ngo ni umujyi arabyina arabyina tumwandikira tu message yewe ntiwongere wadukwajije ese uko ni umukristo uzi impamvu abantu bazanye isi mu nzu y'Imana bananirwa kunyugwa Kristo aza kugera mu gahindura ibintu byose ukamenya ngo ico nambaye gishobora gukwaza Kristo aba mu myambaro yacu none kunogira gucya uko noce muzande tuvugishe ngo
gaje singirisoni no kwama nguhagurutse kakubwira ngo rambara rugira gute byokunanira aracabura iminota yanjye ko ndayicunga abari kuri kamera mutwumve Kristo aza kwigisha uko wambara ariko wasiwe winjiye mu itorero abagore bari mu kwamaje akavuga ngo shere ngo akunda mini nabasheri ukumuza mushaka ngo abagore bantu bambara rusa noneho umugore ntari mukuba umugore ntaba umwana ntabe sinze nabwiye abantu ubushize ndavuga ngo hari ibintu isi maze kutumenyereza nari nzi ko mu isi kuvuga ngo ubone umubiri w'umugore ugeza cari gitangaza none ubu zaramenyeye ngo gutya katwe turi mu kwambara gutya ngo turabaturage ntacyo bitwaye uku Kristo niko yanyemeje uku nuko hari imyambaro myiza kandi myiza iyi bubira henze si yamake abagore bazizira henze henze uru rukweto nambaye rurahenze iyi saha nambaye irahenze izi mpeta zirahenze bite byanyu bite kuki mushaka kumenyereza abantu ibintu byose by'isi mwanze guheba Kristo nabatibukemo mu izina rya Yesu kuki mwanze guhitamo muhitemo mwese ngo Kristo ngo ni imyenda zose arabikontrola Bibiliya yabwiye Timoteyo ngo uzugaragara kuboneye mu magambo yawe mu myifatire yawe mu rukundo rwawe mu kwizera kwawe abantu nibakubona babone kuboneye bite ako mwavandikiro kore mwarakivandi hari umuntu werutse kumbwira nambwira ngo umuntu yari kwamusambanya ngo amubwira tuko twese turi mu gusambana yarangiza akamuhanurira uko umwanduje ibintu by'Imana mwabaririmbye mwe muri mukuva kurepeta ngo inguni ngo ni ibisanzwe ngo musomane Yesu azosa aka kavuyo kazoshira Yesu azasa Kristo azasa azaza naninga bose Imana basifukishe Firia muri yo basokeba bamusangubwo natwa bazaba bakiriho batugene nawe w'ishuru icyampakaza Kristo azasa nyiritorera azaza gukura akavuyo mwitorera azaza ariko uzi gufata uyu mutsima umubiri wa Kristo kawutanyawe bibiri zivuga ngo ntimuzi ko turi insengero ntimubizi none urusengero ni gute urufasha uruhaye maraya ngo arujere kandi bibiri zivuga ngo uwifatikanyije wese na maraya ni maraya niba azaza bakwita indaya uzi ubyihangana ukuri indaya turi insengero z'umwuka ngo umubiri ni uw'Imana ese kuki mwatanu ngo Imana izireba mu mutima aho ukuriya muri mu gukanga abandi bakure kuko meze wandavure gusa ngo umubiri ngo ni umubiri ni uw'Imana iyi ni ingoro icumbikiye ibintu bikomeye Imana ibahe umugisha uyu mwaka turye Kristo Haleluya. Ntago twabyishobosa uko muza mubona kamera dutuyemo nimbi kamera izi guherekeza ukaza mu materano uko mpamvuga ngo hari abacumuye benda nko gupfa ikagucumuza ariko tuzayikira burundu tugeze mu ijuru Pawulo yaravuze ngo uyu mubiri wa mubiri wuzuntera nagira ngo nkore ibyinsi bibikanga bikantanga imbere nzagukira gute
ariko aravuga ngo umunsi umwe niyambuye umubiri upfa namba ubwo nibwo nzasezera kubihebyisa byo gusenga mwihangane murye kristo abashoboze kunesha umubiri wananiranye umuntu uzanesha iby'isi wese n'uwizera ko kristo ari umwana w'imana iryo muri tahane ndabizi ko ntovuga ngo muhaguruke ga mwihane bishoboke ariko telefone zirahari muze kwihana mushumba arahari mbaze kwihana mureba bizegwa mwihane kugira ngo kristo abone rahavukira kristo yaravutse ibyo ni ugwibutso kandi ni byiza kwibuka ni byiza pe ariko kristo yaravutse ariko noneho iyi noweli ikora kanto umwemerere neza aguhase isi nahora njyaga kwiriba ryisi ariko sishiri azafuta merera umutima ukomasi azafuta merera umutima niko Yesu amazi ya Kristo yo kugeramo inyota y'amagambo igashira ako hateye amagambo ba magambo mwe ariko magambo wa maga niba ari mu muhanda ako ariko isi yezema amagambo babo n'umukozi w'Imana arazamutse gutya arazamutse atangiye kugenda avuga Imana ba magambo bakamubwira tutumu kubite ikintu bakama batera urukintu ikibomba ako Yesu arahabawe Yesu uzukingira bera ako Yesu we akushoboye byose uyu mwaka w'amagambo ugende uceceke ubwire Kristo ngo mpaza akakanwa gaceceke abana babandi baje gukwa umwana ngo kuri yakuyemo inda zitanu ikinyoma umwana asigaye agwara malaria yataha yava ku ishuri ngo yakuyemo inda akaba amagambo narahumiwe umwana mumubyeyi akamwinjirana ati wakuyemo inda niko abantu babavuga papa we ntanda nakuyemo naragwaye wakuyemo inda bakajana umwana kwa muganga bamwe batabajana kubera kubatoteza ukumva ngo umwana yiyahuye magambo we maga Yesu azasa Yesu azasa kandi azi ukuri kose bamwe ubu ngo n'abarozi hari uherutse guhanura iwacu yaransekeje igihe nari mbwiye ku buyobozi umuntu yamabahanura araza arababwira ngo Imana yamubwiye ngo ikibereka kuri ya mugore atari Imana imushizemo ngo mu kwezi kwa cenda ngo azava kuri uriya mwanya nari maze ukwezi kumwe none le 5 z'ukwa mbere nzaba maze imyaka ibiri Imana ishimwe ko Kristo azasa akaza guhindura ibintu byose bisha byaremwe byose akabiha ubuzima muhaguruke dusenga bumva ko twobafata kugira ngo barye umutsimu bakomeze ubatere imbaraga banywe no kumaza amariri ya nyota yose yasaze mu isi inyota irasaze nagiye Cote d'Ivoire gushize abantu bakaza basambanira muri piscine turahumigwa narahum nabonye ibintu amaso nasanze Rwanda hari abarokore nageze ko d'Ivoire ndahumigwa umwana akaza nijoro uri kuba kuri hoteli n'ibibi akaza yambaye ubusa ukamurebuka no mudamu muri Cote d'Ivoire yaratubwiye ati nimwongera kubareba barabakubita tawuze ureba umukobwa wino twahumiwe turagira gute turareba ati murebe nyine muze mukomeza murebe gutya mureke kureba abantu tawuze ureba abantu hano Mana yo kwizegwa we. Tugiye kwinjira mu mwaka wa 2022 Mana.
dukena impinduka data igiye kirahagije mama igiye kirahagije kandi asandi kuri umunyembabazi uzawemera kubabarira abantu Samba jare muri Yohana wa mbere bice bibiri aravuga ngo bana bato ntimugakora icyaha ariko nimukora icyaha dufite umurengezi uwo ni we ntungano y'ibyaha byacu kandi si ibyaha byacu ni ibyo bari mu isi yose Kristo wera we Kristo umwana w'Imana wongere tugirira impuhwe wongere ubabarira abana bacu wongere ubabarira ababyeyi bacu wongere ubabarira imiryango yacu wongere ubabarira itorero ku isi wongere ubabarira isi Imana mwaba muri mibyara ibyo ngo abantu batihana bongeye kumubamba ni umuruho munini kumubabaza iteka ariko turasaba yuko watanga umutsima umara inzarama turasaba yuko watanga amazi amara inyota abantu bakakwizera abantu bakizera uwo watumye Kristo wera we ndagushimye ko nabari kutwumva ku migabane y'isi ndagushimye ko hari intama nyinshi ugaruye mu rugo ndagushimye ko nabari mu rungu abangabo bongeye kuba muri kisha itara ry'umucyo ariko gakiza wabwiye Zakariya Zakariya urababwira ngo uyu munsi agakiza karatahi wawe kandi koko habaye impinduka kukumenya hari impinduka kuguhabwa hari impinduka inyota yose y'ibyisi zishira irari ry'ibyisi byose bizabishira irari ry'amafaranga rigashira tukabibona ko ari bisanzwe bidufasha gusa nta wundi watanga izo mbaraga z'ibi bihe turimo mana nanditse yanditse ngo mu bihe bimperuka abantu bazaba bikunda ngo badakunda Imana bakunda ibibanezeza gusa ari indashima ari abantu bigira indakoreka mama we ni we wabasha kuza korosha abantu asandi kubwa ijambo ryawe twakomeje kumva kuva kare data kugeza n'ubu itara ryawe ryakuye umunsi wa none itara ryawe umuco wawe wongera muri kahakome icubahiro no gukomera n'ibyawe mu izina rya Yesu amen Sama radashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire dutumbagire dutumbagire